tugwa ikaze inshuti yanjye inshuti yacu ku Kwizera Yesu TV Jrnlst Clement bagemahe uyu mwanya wa none twongeye guruka tukubwira ko tugukunda kandi twemera cyane commentaires zawe uko ukomanta ubutugira inama icyo kintu ngiheraho kuko gituma tugenda tuva mu bwiza tujya bundi cyangwa se tuva dukosora ibyo dukora cyangwa se tubivugurura rero ndabigushimiye cyane ndabashimiye mwebwe mwese mbana natwe uyu mwanya mwiza ku Kwizera Yesu TV twabizeje ko tuzatubazanira abagabo n'abadamu batandukanye bahamye ibya Kristo bavuga byinshi bijyanye no kwizera se kwizera Yesu bihagaze gute muri iki gihe cyangwa se yobokamara muri rusange rimeze rite se riri ku rwego rumeze gute ibibazo birimo n'ibihe ibisubizo birimo n'ibihe uyu munsi twishimiye kubatumirira umukozi w'Imana uyu mugabo tugiye kubereka ugiye kuvuga ntabwo asanzwe tugiye gukorwa ku kintu gikomeye cyane mwese mwibazaho nkibazaho abantu yatuganira bakibazaho kandi nawe wakibazaho ni kijyanye n'ubwoba bwinshi usanga abizera Yesu Kristo cyangwa abanyetorero cyangwa se abantu bose bagaragara mu gisata cy'ubukamana baba bafite ubwoba bw'ijambo ryitwa Illuminati. Illuminati ni iki? Illuminati kukiza ari imvugo abantu benshi bakunda gutinya ese ni iki kubera iki ese bayitinyira iki nuko batayizi ese nimbi Illuminati ni ukubera iki byibazwaho buri wese akumva afite iki kintu cyo kibazo twashatse ngo tubazanire umuntu w'inzobere muri byo agiye kubibwira n'umupastoro agiye kubibwira hanyuma aduhe adusangize kumboniye kuri Illuminati abantu bakunda kwibazaho ari benshi tugwa ikaze mu Kwizera Yesu TV muraho neza amakuru turashima Imana yego umeze neza cyane abadukurikiye bafite amatsiko guhita bakumenya kugira ngo tubashe kwinjira mu kiganiro nyirizina cy'ukuntu abantu bafite baba bibaza cyane ku ijambo Illuminati urinde ufushi ukora ibiki mu itorero mbese amatitre yanyu mu bushumba twibwire surubatse twibwire muri make kugira ngo abagiye kudukurikira bashe kumenya ugiye kutuganiriza uwo ari we murakoze nitwa Pastor Musafiri ngaba ndi umugabo wubatse mfite umugore umwe n'abana batatu hanyuma ndi umupasiteri wasizwe amavuta ngaba inyoboye ya ministeri bita UK ministry ikorera online Imana iduhana umugisha UK ministry ni kitu kiraho biravuga ngo ukuri kweruye so rero wenda nago najya in deep iyo abbreviation ariko impamvu twavuze ukuri kweruye harimo bimwe mu bimwe wavugaga bivuga ngo ukuri ku ijambo ry'Imana ukuri kweruye ariko gushinge ku bintu bibiri cyambere ni ku ijambo ry'Imana ry'ukuri kuko amagambo yose avuga ntabwo aba ari ukuri kandi buje bibiliya yose ntabwo ari ijambo ry'Imana kuko ari amagambo y'abantu harimo n'ibindi bitandukanye kuko ijambo ry'Imana ni rikuru cyane kurusha bibiliya ibyo ni indi topic hanyuma rero tuvugamo ijambo ry'Imana ry'ukuri icyo ni kimwe hanyuma kabiri akaba ari ministeri ishinzwe kwita ku badafite shinge na rugero uko dushobojwe mu bushobozi bwacu mu gufashanya turabigerageza rero iyo ministeri inyoboye Imana iduhana umugisha murakoze cyane Pastor Musafiri twishime cyane kukwakira ku Kwizera Yesu TV ikaze murakoze rakoze kumikaze umeruka kera wowe wanyibukaga na ninde muntu utakumenya Clement umunyamakuru w'umuhanga umunyamakuru Imana isize pe se nabwo ari indi mpamvu yariyo yose kuko mpuye na benshi ari ku rumwe mu banyamakuru b'abahanga nemera muri iki gihugu rero niyo mpamvu iyo ni imwe mu mpamvu yatuma ntakwibagirwa murangu savinga ahantu hariho hose numvise unamamagaye numvaga mfite amatsiko niba nabyita amatsiko yo kongera guhura nawe ndakuzi cyane niyo mpamvu nongeye kugaragara hano Imana iduhana umugisha nakoze cyane twaharukanaga nanjye ntaratera ikirenge mu cyawo ese Imana ihimbazwe rero yabikoze nakiza rero ngo gushaka ubwabyo ni umugisha ukomeye urugo ubwabyo ni proje y'Imana warakoze kabisa kuri madamu wawe wana madamu ameze neza
uribuka ko nza mu bantu batatu babo pasteur afite abagore besa nyima yande nande bo wa mbere ninge wa kabiri ni Clement kirema ariko ufite umugore mwiza c'est vrai karabaye umugore wanje bamubonye mu bantu basenga uza ku mwanya wa kabiri mu bantu bafite umugore mwiza wa mbere ni nge wa kabiri ni wowe wa gatatu ntarabaho pasteur hano kabisa yanyemeje ambanjirije igipindi kigaze cyane ya nibyo ariko buri mugabo umugore waba ari mwiza ku rwe ruhande ngira ngo umugabo wese ubwero kurwero handu umugore waba ari mwiza ariko ari za ka exceptionnaire nanone bibiri iravuga ngo Dawidi yari umusore mwiza w'inzobe ni gute umwara babinzobe impamvu bagerageje kumudecrive bakamuhereza n'ubuyobe nuko yari mwiza cyane ukongeraho ngo cyane so rero ni imana iziko abantu uburanga bariho tujya tubyemera abeza barahari mu wenda b'imitima ariko nabo uburanga imana ibisi ko bahari rero byo nabyo nago twabihakana kandi uvuze ko nyirugo yapfuye ntekereza ko abatari bumwishe ariko nawe madamu ndamuza kintu umukobwa muri hano muri ministri mwe hari yaremera ndamuzi murabo ni ikizo basuba kabisa musuhuza ariko yego ndamusuhuza turasoza ariko twishimiye kwakira amen murakoze cyane pastor Musafiri ni umuvuga butumwa first of all muza ari umuvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo afite impano mu buryo twateguye banzuraza no kubwiriza ntabwo avana utabwirije utabwirije turakwishimiye rero mu Kwizera Yesu TV twagutumiye wabyakiriye gute wagiye ujya muri link zacu wabyakiriye gute kuza muri Kwizera Yesu TV urayivuga wiki bo ubwabyo no kubona ko ari wehe uraburimo ubwabyo ni ikintu gikomeye nabyakire neza kuko sinekereza ko ari buri hano hose wenda umuntu ahita agenda badutumiye ariko ubwabyo no kukubonamo ari wewe umuntu uhari ukoresha ama interview n'ibindi biganiro byinshi uri head wabyo ibyo byanesheje cyane iyo rero ni imwe mu mpamvu yatumye nishima kugira ngo nongere no kuza kukubona kuko nari nguherutse kera cyane kandi ntabwo ari montage buriya abantu bavuka ahantu hamwe wenda navuze naga ari ngombwa kwirirwa tubivuga ko nabyo amajije tugira ukuri ucyatsi tukita icyatsi ubururu tukabwita ubururu nabwo tugenekereza ngo urabona ngo cyari icyatsi ariko kigiye gusa ubururu ya rero niba mvuze ko naje kubera wowe kandi koko ni kubera wowe nakwiye ngundi ibiganiro byawe wagiye ukora mu binyamakuru byinshi cyane bitandukanye wenda ntiri wende kiriva ariko ndabizi byinshi ko nagiye nkurikirana nkunda ubuhanga ubwira cyane mu uyu mwuga w'itangazamakuru Imana iduhana umugisha urakoze cyane shuti bakunzi Pastor Musafiri twamutumiye tukiraho rero nyine twa tugihana ikaze kandi ngushimiye kumvuze neza ariko disi kuvugwa neza biraryoha uzuko numvaga biryoshye mwa no kuvugira n'umudamu ngo ni mwiza ariko sha n'ukuri ko Imana merci beaucoup ndishimye ariko nange buziko madamu wawe mwemera kiri umukobwa ndabizi munerekanwa ubukwe habuze gato ngo mutahe habize indi mpamvu ariko uziko ni wowe nagusuye je pense narahageze hari ya hirya muri za Remera je croix yego warahageze cyane kandi Imana igwe umugisha tukiraho rero turamwakiri ari kindi wakoze kivuge ari kindi kintu cyiza wakoze ndabyibuka umwana wanje akiri muto afite nk'ukwezi kumwe waramuririmbye arasimbuka kirima uzi kuririmba yaramuririmbye waramuririmbye umwana arasimbuka neza hari kuri telefone icyo gihe waramuririmbiye nyuma yabo nibwo waje no kureba uravuga ataka kana gasimbuka nzaza nkarebe hanyuma urazurana kareba Imana iguha umugisha cyane cyane rwose no gusimbuka yishimye cyane oya ahubwo ntiyaranumvikanaga kuko yahise asakuza karanezerwa cyane yego nakana kagakobwa isheja trixi
Ijeje Trixi. Ego. Muri papisheja. Papisheja Trixi. Trixi ariko rikunda kugora benshi. Oya Trixi en français ngiye kugikoko no francophone ngiye ni direct Trixi. Trixi gabuze ariko mana. Buretse usinyenge kubaza ngo basebusanura iki? Ariko ntacyo ni Trixi nyine. Ijeje Trixi. Papisheja. Urakoze cyane rero mwakoze namwe. Twagombaga kumutanyiza gutya afite byinshi mu gabutumwa wagutse mu ryo mwe kubundi. Mbere yuko enda tujye mu bindi tuzagaruka ku butaha mu bijyanye n'ubuhamya bwivuga ubutumwa ukora ariko twinjire kutanya amatsiko yacu nyirizina abantu bafite ikibazo gikomeye cyane nakarutseho abizera Yesu benshi bahora bibaza byinshi kuri Illuminati wowe imboni yawe kuri Illuminati ni iyihe kuki yibazwaho cyane Illuminati ni iki ndahera kuri iki kintu impamvu yibazwaho ura ikintu kibazwaho cyane akenshi nuko kiba kidafite igisubizo cyangwa kitaregize kibona abantu bagiye igisubizo mu buryo bwimbitse ndabyibuka kera muri primeri nigeze nkomereka gato hanyuma umwana twari turi kumwe arambira ngo ngucunga ku gasebe kawe ngo utandura sida ndabaza sida niki arambira ngo nanjye ngo ndabizi ko ngo sida ngo yinjirira ngo mu gasebe ngo mu gisebe ibyo bintu nabimaranye imyaka myinshi nibaza sida yinjira mu gasebe none se ko ari njye ubutagize uruhare mu gukomereka kubera iki sida yinjirira aho muri ako gasebe njyewe nabyirutse nzi ko sida ari igisebe kiza kikabaho hanyuma sida ikaza ngikintu kikivejuru ikinjira muri ako gasebe ariko nkibaza kubera iki ese yo sida yo yaturutse uyimeze ite bitewe n'ubwenge bwanje naho narindi ni bintu namaze imyaka itari mike mbyibazaho kugeza ubwo nangiye gukura nangiye kujya mu maclub anti sida manje kumenya uburyo ki sida yandura ubwo impamvu byo nari mbivuze impamvu abantu babyibazaho kenshi nuko nabusobanuro bwabyo babifitiye ariko mu byukuri Illuminati abantu benshi batekereza ko ari ikintu cyaturutse muri Amerika ari ikintu ariko Illuminati ifite ingomoko muri Bibiliya rahira ko bitakubereye bishya Illuminati ifite inkomoko muri Bibiliya ni inkomoko ibintu byinshi ibi tubona abantu benshi bavuga n'ibindi n'ibindi abantu ugasanga umuntu agira ubwoba Illuminati ifite inkomoko muri Bibiliya rero kiremasinzi nibunyemera kugira ngo mvuga uburyo ifite inkomoko muri Bibiliya twa gutumiriye kugira ngo abadukurikiye ayo turi mu itangazamakuru ribomba kwaguka ababyumva babyumva bate ababyemera abatabyemera se muri make duye shushu none ukojejeho ngo biva muri biva muri bibiriye kandi yandi fite indi shushu abantu bahitegeze ukumva nyine bahivugaho mu buryo umwe kubundi ngaho tubwire noneho ego bo urebye mu itangiriro kuva mu itangiriro runisi si yari dafite ishusho imana iravuga habeho habaho ibintu bigenda bikomeza uko imyaka imisi byagiye bigenda kugera mu gihe cy'ikurimbuka kw'isi ya mbere isi ya mbere ivaho hanyuma mu kurimbuka kwayo hasigaye abantu bagera kuri bane abagabo bane kuko ari nabo babarwaga hamu yavanyweho n'umwuzure hamu cyanowa hamu shemu na yafeti nibo bana basigaye banowa hanyuma mu muryango wa hamu nibwo havuyemo umugabo bitaga Nimrodi bibiri kavuga ko uyu hamu yabyaye uwo bitaga kushi aza kubyara umuhungu bitaga Nimrodi uyu Nimrodi Bibiliya mu bice numva ari 19 havuga ngo yari umuhigi w'umunyamaboko gitangiriro aravuga ngo yari umuhigi w'umunyamaboko uyu mugabo yubatse n'umunara bitaga Nineve Nineve yubatse n'umugi bitaga Nineve Nineve urabyibuka mu gihe cya Yona igihe yatumwaga kujya kurimbura Nineve Nineve hanyuma ni nawo urumva kugira ngo Imana itumwe kujya kurimbura no wari umugi w'ibyaha uyu mugabo niwe wabyubatse Nimrodi uyu Nimrodi rero amateka atanditse avuga ko yari yararongoye nyina ubitaga Simiramisi uyu Simiramisi yari nyina akaba n'umugore we bimwe mu bitendo yakoze bibi bikomeye nuko Nimrodi yarongoye nyina bitaga Simiramisi hanyuma baza kubyarana umwana w'umuhungu bitaga Tamuzi noneho bibiliya ikagaragaza ko uyu Simiramisi yaje gushinga idini muri kitwaga Babiloni bitaga ngo Babiloni ya ministre ariko tutari twageraho amateka avuga ko uyu Nimrodi na bibiliya bivuga yuko yaje kubaka ikitwa umunara bawitaga Babeli mbere yuko wubaka ariko ndagwirira mu manze nibutse abantu misiyo y'Imana
buriya imana ire mu muntu ntabwo yamuremye gucya for free yaramuremye yego ariko imuhi inshingano yamuha inshingano zigera kuri 14 ndavuga meshatu bitewe n'icyo ngambiri iya mbere yaravuze ngo mugende mwororoke iyo ni ya mbere kabiri mugwire gatatu mukwire isi yose hanyuma uyu ni murodi we aje azana ikintu cyo gufata abantu kubagandisha muri misiyo y'Imana yarababwiye ngo murabona ko tururimi rumwe turubwoko bumwe na mpamvu yo gutatanira mu isi yose urumva deja asanye n'umuntu uburije mu mugambi w'Imana Imana yo igambire kukororoka kugwira no gukwira ariko undi waravuga ngo nta mpamvu yo kugwira no gukwira ahubwo reka twuba kumunara umwe aho twese tuzatura twe gutatanira mu isi yose urumva ko yarasenye ikimana yo none ari abantu bamwe bari barasogongeye Imana bari bazi Imana guko mu gihe cya Noa abantu benshi bakoraga ibyo ariko Noa we akavuga ati Imana yo sinayihemukira rero abantu bari barasogongeye Imana akaba ari mu mugabo witaga Eberi ibyo amateka ya Eberi wenda ntago tuyavugaho kuko nawe afite amateka maremare uyu mugabo yanze kwijandika ndetse n'abandi bantu bari bari muri yo si icyo gihe banga kwijandika mu bikorwa byo kubaka uyu munara bitaga Babeli kumva deja umunara bitaga Babeli byarasobanuraga ngo irembo ry'Imana ariko mu nyuguti nto irembo ry'iki rwamana Babel irembo ry'Imana kuko uyu mugabo yarafite objectif yo kubaka uyu munara hejuru akashyira hikigirwamana ariko kiri mu ishusho ye mu yandi magambo abantu bose bagatura muri uwo munara Babel wa wundi mana se ye umwe yasenye wumva tungona ninde na ni murodi wakoze ya mahano yego yo kurongora nyina yego eh ni akarongora nyina akanomera n'umugore we just umubyarano witwa bitaga Tamuzi Tamuzi none wakoze uramunara yego batatanyije kwindimi yego akomeza yego none uyu munara uyu munara bitaga Babeli nibwo yafashe abantu bari bahari cyo gi arababwira ngo nimuze twubake rero urumva hari agace gato k'abantu banze kubaka ariko abandi bose bemeye kubaka abantu bose bemeye kubaka kuri uwo munara bayise biyita itsinda ryitwa Free Masons Free Mason byan ngo ntago byanditse harya muri bibiliya amateka arabisobanura cyane mubatse nibwo bahise baba umuna bibiliya ivugamo bike ariko andi mateka asobanura bya bibiliya n'ibindi bitabo wenda twazabigirira undi mwanya arabisobanura bagitaga Freemason Freemason harimo amagambo abiri harimo ijambo free akabamo na maso bisobanura ngo abubatsi bigenga kuvuga ngo banze kugengwa n'Imana bo bashaka kugengwa nabo uwo kwigenga bo kugiti cyabo nibo batangiye kubaka uyu munara bitaga Babeli uyu munara bitaga Babeli rero ukaba wari umunara bubatse kugira ngo abantu bose bawuhungiremo kandi bawubakiye kugira ngo bemeze abantu iri tsinda ry'aba Freemasons ryari rishingiye ku bintu bibiri icya mbere kubwenge bwabo buri aba Freemasons ibintu byabo ni ibintu bibiri ni nayo principe zabo ebyiri ibya mbere nuko ibintu byabo biba bishingiye ku bwenge bwabo icya kabiri nuko bakora ibishoboka byose kugira ngo bemeze abantu buri mu Freemasons ashobora kumanuka etage akayisimbuka etage irimo amanivo nga 20 abikorera gusa kugira ngo yemeze abantu ko kuyisimbuka etage bishoboka nibo bagirageza n'abahanga n'abanyabwenge ku rwego bagirageza kudekuvura guhimba ama microchip ibintu byose ibintu byo nibo babidekuvura barabihimba barabidekuvura kubera ko aba Freemasons bavuye mitsinda ryitwaga bakarudaya aba bakarudaya bahimbye ibintu bigera kuri bitanu bahimbye icyo bita astronomy bahimbye icyo bita science bahimbye icyo bita philosophy bahimbye icyo bita mathematique yego ibyo bintu uko bigera kuri bitanu na histoire ibyo bintu uko ari bitanu nibo bantu babihimbye buriya niyo mpamvu kubwira umufilozofu ko Imana ivuga ntashobora kubyumva buzi impamvu nuko atunze ubwenge bw'abakarudaya abantu bize ibyo bintu ngubwiye abastronome abafilozofe abakina baki kugira ngo uzapfe kumwumvisha Imana no kubona umufilozofu wakishijwe kiba ari igitangaza kimwe usibye kugendererwa na mwuka wera na Yesu wenyine ubundi ntago byoroshye buzi impamvu ukubera bwa bwenge bwa Freemason ubwa bwenge bwa bakarudaya buriya imibare ubona yazengereje abantu no mwishuri wabaye mu professeur no mwishuri urabona ko urabona ko imibare iba yaragizengereza abantu benshi no mu bigo byinshi n'umwana ni umuganirije umwe niki kikugora ni imibare n'ubwenge bwa ba Freemasons nibo bantu bayihimbye ntabwo ari kuvuga ngo barayize n'abadecouvre n'abadecouvrate sinzi ubujyo
babyita nibo bantu bayikreye nibo bantu bayihimbye kugira ngo ibeho so rero iri tsinda ry'aba Freemasons nibo bubatse uyu munara bitaga Babel barawubaka barawurema hanyuma imana ngo yitegereje abantu ibona ko ibyo bagambiriye bizabigeraho irazitembagaza uyu munara amateka avuga ko imana yabaye indimi zigera kuri 72 burya izindi zose zirenze 72 ni ururimi rumwe rwagiye rubyara urundi urabona ngo kirundi kongera ikinyarwanda n'ururimi rumwe hanyuma usibye ko rwagiye ruhinduka rumwe ukagenda barukura mu rundi ubundi imana bavuga ko yamanuye 72 izindi rero zagiye zivukira mu zindi hanyuma bivuye ku wa munara bageze kuhiye ni bose bari bageze kure cyane bari bageze kure cyane kandi rega ntabwo ari kuvuga ngo bashaka kubaka kugira ngo ugere ku ijuru oya ahubwo bashaka kubaka umunara uzabusumba indi yose ku isi hanyuma hejuru uyo munara bakahubaka igishushanyo cy'ikirwamana cyane mu rodi noneho aya mateka avuga uburyo ki bubatse birigaragaza ko imana imaze gutembagaza uyu munara ni murodi yakoza kandi kantu gashya yego yahise yubaka indi minara itandatu indi minara itandatu arayubaka iyi minara yo ayita Babuloni buriya ijambo rya mbere ni Babuloni Babeli bisobanura ngo irembo ry'Imana imwe hanyuma yubaka indi minara itandatu iza n'isimbura ya yindi yo ayita Babuloni Babuloni birasobanura ngo irembo ry'Imana nyinshi ubwa mbere urumva rya mbere riri mu buke rya kabiri riri mu bwishi irembo ry'Imana nyinshi ibyo rembo ryari rihagarariwe n'ibigirwamana bitandatu arimo icyo bitaga Nego Aku Esigara Etiminaki kaza icyo bitaga Beri Maraduki byari bigirwamana bitandatu byari bihagarariye iyi minara itandatu ndetse kikaba yarabagama batambyi batandatu ahantu hana ni muri mu burasirazuba bwo hagati urumva mu burasirazuba bwo hagati harimo za Iraq za Iraq ni muri Aziya urumva harimo za Iraq zande nande ego ko hafa rwose za Oman na zande hose na za Turkiya hanyuma nibwo bubatse iminara ariko uyu munara wa Babeli wo uba mu majyepfo ya Iraq umunara wa Babeli uba mu majyepfo ya Iraq hanyuma yubaka rero n'indi minara itandatu iyi minara itandatu yari hagarariwe aka kantu ndifuza ko wenda abantu banakumva hari n'ikindi kintu bajya bibazaho kugira ngo mbabwire inkomoko yako ahantu yubatse minara itandatu cyo ni cya mbere kabiri ihagarariwe n'ibigirwamana bitandatu nabivuze hanyuma muri ibyo bigirwamana bitandatu akaba harimo n'abatambyi batandatu urumva arimo amagambo gatandatu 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 666 urumva iyi ni commencement y'ikintu biti kibi umubare w'ikibi ahantu ni ahantu niho hantu ibi bintu bituruka umubare w'inyamaswa waruturutse aha waruturutse minara itandatu icyo ni cyambere icyo biturutse ku batambyi batandatu bo muri iyo minara hanyuma ikava no kubigirwa mana bitandatu hanyuma aribwo biswe Babuloni Babuloni hanyuma uyu mugabo abaho ngaho none urumva yahise ashinga itsinda none rinini cyane ryo kugomera Imana muri uko gushinga itsinda rikomeye cyane ryo kugomera Imana aha nibwo umugore we na nyina umugore wari we nyina yahise yabimufashamo none ahita ashinga n'idini bitaga Babilonia Ministry bavuga ngo amayoberana y'Ibabuloni hanyuma muri iryo dini bitaga Babilonia Ministry uyu mugore buzimwe mu nyigisho zikomeye zabo kwari ukwigisha ko ni murodi atazapfa azabaho azagumaho kugeza iteka ryose hanyuma aba bantu bose bari batuye muri iyo minara bari barabyizeye none bibiri kavuga ko ngo yari umuyigi w'umunyamaboko umushakashatsi umwe ndumva ari Dr. Livingstone niba ntibeshye avuga ko ngo yigeze afata iyi nyamaswa ngo yigeze afata inyamaswa bitingwe ngo arayagaza bitewe n'ubuhanga bwe ngo ayigira inyamaswa izajya imukurikira nguko imugikurikira shebuje urumva yari ari ku rwego ashobora gufata inzoka inzoka urabona inzoka nta bwenge n'ubugome n'ibindi n'ibindi akayishyira hari akajya yitegeka ibyo ashaka bitewe n'ubuhigi bwe bw'ubunyamaboko niyo mpamvu bibiliya imwita ngo ni umuhigi w'umunyamaboko mu bibiliya hagana he mu gitabo cy'itangiriro hanyuma tuzaza wenda tunabivugeho neza mu buryo bwimbitse ariko none aducunguza uburyo umwete hanyuma bibiliya ikagaragaza ko uyu muhigi w'umunyamaboko yabayaho aza gukora n'ibikorwa bigomera Imana ibyo tubaye tubisimbutse uyu mugore we aza gushingira idini iri dini riranakomera umugore wari nawe nyina ari nawe nyina aza kwemeza abantu yuko umuhungu we atazapfa
yuko umuhungu we azahoraho kugeza iteka ryose. Noneho impamvu nari mvuze ngo yari umuhigi w'umunyamaboko, ari impamvu nari mbisubiyemo cyane, nuko kugira ngo Imana imwemeze yagiye guhiga mu ishyamba uwo munsi none inyamaswa iramwica, kandi ari umuntu udapfa ufata ingwa akayagaza. Imurindi muyobora akajya imukurikira nk'uko umuntu akurikira shebuja, ufata intara akayica mu masegonda make, ariko noneho yagiye mu ishyamba. Ntabwo nzi ubwoko bw'inyamaswa yamwishe ko ntabwo ayo mateka bisobanura, ariko yafashe inyamaswa yaramwishe. Imwishe nyina asa n'usebye, aribaza ngo abantu nzababwira iki, ni igiki nzabasobanurira. Hanyuma arangije akora indi trike abagira abantu amateka, ngo avuga ko ngo yazindutse gitondo kimwe ngo asanga hari igiti niba ari cy'umusave ngo cyonge kirashyashibutse, ngo ababwira ko ngo icyo giti ari Nimurodi, ngo ari uroho ya Nimurodi yashibukiye mu izuba. Ababwira ko Nimurodi umwuka wa Nimurodi ngo uba mu izuba, ngo abantu nibasenga bashaka kugira ngo bamwambaze bajye berekera aho izuba rirasira. Aha hantu bita bikwinjiza ku idini rimwe ridapfa gusenga ryerekera aho ribonye hose, risenga ryerekera iburasirazuba. Iyo ni inkomoko y'ibintu byo kwa Nimurodi rya Babylonia ministry. Idini sinzi ivuga, ariko idini rya Isilamu risenga ryerekeye iburasirazuba, ntabwo risenga umuyisilamu yagiye gusenga yerekeye iburasirazuba. Ni inkomoko ya Babylonia ministry, kuko uyu mugore yarababwiye ngo umwuka wa Nimurodi uri mu izuba, mujye musenga mwerekeye iburasirazuba. Rero nabo iyo basenga ntabwo ashobora kwerekera mu majyaruguru, majyepfo, mu iburengerazuba, no ntabwo bumva ko Imana iri buri hamwe. Imana iri iburasirazuba, uhita wibaza ngo Imana iri gusengwa hano ni iyihe? Rero ubwabyo turi muri cya kintu kitwa Illuminati, kuko Freemasons ni Illuminati na gashami ka Freemasons. Deja iri dini ushobora guhita ko wumva ahantu risenga ibyo ari byo. Rero abantu benshi bazi ko ku Illuminati ari ukujya gusinyana amasezerano na Satani kuzimu, nguko abantu bavuga ati twagiye kuzimu twagize gute. No, ubwabyo niba utazi ko abasengera data bamusengera mukuri no mu mwuka, ukumva ko ukwiye gusengera data werekeye iburasirazuba, deja uri mu itsinda rya Freemasons. Kabone nubwo waba ubizi cyangwa utabizi, Imana usenga uri mu itsinda ry'abamurikiwe, ari ryo Illuminati. Niko ubundi wakagombye kuba ubizi. Rero abantu benshi niyo mpamvu babyibaza ariko ntibabizi, bamwe banaba no muri iryo tsinda ariko ntibabizi, kuko bakora ibyo batazi. Hanyuma aho turahavuye, noneho amateka avuga ko uyu Nimurodi batangira kujya basenga berekeye iburasirazuba, ariko ibyo nabyo bivaho. Bivuyeho uyu mugore nawe amara imyaka 102 ari umwamikazi wa Babuloni, nawe arapfa. Nuno amaze gupfa, abantu bose bari batuye muri uwo mugi baravuga ngo nawe yasanze umuhungu we mu izuba. None dukora iki? Bafata ikigirwamana cy'umugore utera uyu mwana, bagishinga muri Babilonia ministry. Nuno cyari ikimenyetso cy'uko basenga umwana na nyina. Nuno aha bihita bikwereka ko no mu isi ya none hari abantu ibihugu bimwe bitandukanye basenga ikigirwamana cy'umugore cy'umukiki kimwe giteruye ikindi cy'umugore uteruye umwana. Urugero ngo muri Egypt basenga Osiris na Osiris, ikigirwamana kimwe giteruye ikindi, ikigirwamana cy'ikigore giteruye igihungu, bivuga ngo ni Osiris na Osiris. Hanyuma wajya ikigirwamana cy'ikigore giteruye igihungu giteruye igihungu. S'il vous plaît, komeza kabisa, amateka ni meza. Twamuzanye kugira ngo ikitwe Illuminati mwumve, mwari kuvuga inkomoko mu byumve musobanukirwe. Turazanubwira ahantu rwose abantu bose baza kwisanzura urasasa buracyatanga umurongo uko byatangiye nuko bimeze. Noneho aho ngaho ati igirwamana cy'ikigore giteruye igihungu, turakomeje. Hanyuma wajya ngo mu Bugiriki ari cyitwa Venus na Adonis, ni ikigirwamana kimwe giteruye ikindi. Wajya mu Buhinde ariyo cyitwa Vishinu na Ushashinu, ibyo byose ni ikigirwamana kimwe giteruye ikindi. Hanyuma waza muri Kiliziya, Kiliziya kweri, waza muri Kiliziya ugasanga kimwe hari ibyo bitaga mu Baroma ngo ni Maria Rotre, ibintu nk'ibyo bivuga ngo ni Maria ikigirwamana kimwe, umwana ateruye umuhungu, bivuga ngo ni akana Yezu, ngo Maria ateruye akana Yezu. Hanyuma nabyo ubwo bukomatanye
yaremye mu iriyosi y'abaroma bubahaga ko abantu bakwiye gusenga umwamikazi w'ijuru bakwiye gusenga umwamikazi w'ijuru bakamusengana n'umuhungu ariyo Maria ndetse na Yesu rero iyo ugeze ku makiriziya amwe namwe usanga ikirwa Yesu Maria ateruye Yesu Maria ateruye ngo ateruye Yesu zo ibindi bifite ingomoko higiyo hanyuma uyu munaje yarangiza akagiza kuri cyagishushanyo cya Maria uteruye Yesu yarangiza kunama deja ni simiramisi uteruye ni murode ibi ni ibintu bifite ingomoko ya kera ahantu nakubwiye I Babuloni muri bibiri so rero rimwe na rimwe umuco w'ubukristo bagiye bawuvanga n'iki kintu cya Freemasons kuko urumva deja niba Freemasons ifite ingomoko aho hantu umuntu akabaza kunamira cyakindi kikirwa mana kime giteruye ikindi so we muri we abayumva ko koko yunamiye Maria na Yesu nguko babivuga ariko abayunamiye uyu mugore Simiramis me munani murodi ubu bubiri ikirwa mana kime giteruye ikindi no ibitubisimbutsemo gakeya isi icyo gihe nuko yakomeje kubakika hanyuma isi komeza igenda kugeza ubwo umugabo umwe w'umudage na ntibuka izina rye ni umudokiteri yashinze ikitwa Illuminati ariko gikuye muri Freemasons ashinga ikitwa Illuminati ariko Illuminati yayishinze ari itsinda rishinzwe gushakisha amateka y'ibyabuze y'ibyabayeho kera wenda bakareba nyina bintu bashinzwe kudekuvura amateka y'ibyabayeho ukuntu abantu bagenda bakavuga ngo Ruganzo yaratuye aha n'ibiki n'ibiki none iryo tsinda rishinze ariko genda rikura cyane uko ryagiye rikura ryagiye ryinjira muri politiki hanyuma rigenda risa naho risenye iyobokamana kandi cyo gihe kiriziya katolika nibwo bwarasaga naho ubwami Roma isa naho iyoboye isi muri cyo gihe kandi kiriziya katolika yari ifitemo ijambo kurusha n'ubwami bwari buhari muri cyo gihe hanyuma bafata bya bindi kuko basenyaga iyobokamana Illuminati barayisenya yari kabije kwinjira mu iyobokamana cyane hanyuma nyuma gato y'intambara y'isi ya mbere mu 1922 hafi aho ngaho nibwo none haje undi mugabo ashinga itsinda rikorera mu ibanga rya Illuminati hanyuma iryo tsinda rigenda rikura none kuko nabwiye rishinge ku bintu bibiri kwemeza abantu cyo ni kimwe kabiri n'ubwenge gukoresha ubwenge bwabo hanyuma rero abenshi bagenda biyunga kuri iryo tsinda umuntu we nabwiye Illuminati buriya ishobora kugukoresha urinjije oya iramanzi gapima ubwenge bwawe ikindi bikamanzi gapima na public yawe abantu bagukurikirana uburyo kumeze buryo hanyuma kuko ibibona ko niba ufite ibintu bishobora guhagurutsa ya public nibwo bakwinjirira kugira ngo use no yamatwara yabo kugira ngo ubemeze ko ibyo wageze hari wowe wabigezeho nta mana yagufashije nta kintu ari ubwenge bwawe ari ubushobozi bwawe hanyuma reka hano twinjire mu iyobokamana sasa kumvise yuko Illuminati ikora uko ishoboye kugira ngo yemeze abantu so ujya gusanga ugasanga no mu bibintu tubamo cyane cyane by'ubupastorale umuntu ariho ntabwiriza ubutumwa bwiza Kwizera Yesu TV Imana ibaho umugisha ugasanga ntabwo umuntu abwiriza ubutumwa bwiza bwo guhindura abantu kuba bigishwa bo kuri ba Kristo kugira ngo abantu bizere Kristo ahubwo umuntu akigisha ubutumwa buhindurira abantu kuba bayoboke cyangwa kuba bigishwa be ehe urabona Yesu yigishaga abantu ariko abakangura kugira ngo bamwizere none hari abandi bo badakangurira Yesu wadusigira umurage yavuze ko abantu bose bakwiye kwigishwa kugira ngo babe abigishwa bo kuri ba Kristo ariko abasigaye bo ntabwo bigisha abantu kugira ngo babe bigishwa bo kuri ba Kristo babigisha kugira ngo babe abigishwa babo kubera ko uyu munsi niba umuntu aza akigisha aza gakora ibitangaza n'ibindi ariko akabikora mu rwego rwo kugira ngo yentimide public uzi ibyakoze nabwo ari kugira ngo Yesu yunguke ahubwo abikoreye kugira ngo babantu bamwemere rero niba akoze ikintu cyo kwemeza adashaka kugira ngo ijuru rimwemere cyangwa se rimwemeze muri icyo gihe ni umukozi ufitanye amasezerano na Illuminati kabone nubwo yaba ntaho yasinye kabone nubwo we yaba atabizi kuko ari mu mwuka wa Illuminati ari mu mwuka wa Illuminati deja ishaka kwemeza abantu cyane rwose buriya n'ubu tuvugana n'abankurikirana abanyumva ibyo waba ukora byose niba ubikora kugira ngo abantu bakwemere uri mu Illuminati
kabone nubwo wabo ubikora mu izina ry'Imana ariko ukabikora kugira ngo abantu bakwemere uri iriminati mu mwuka wa iriminati uri cyane rwose uri freemasons wuzuye kuberako na freemasons ikora uko ishoboye kose kugira ngo yemeze abantu niba crema tubona byinshi niba uyu munsi nsenge gripe ngahita mpamagaza kamera eh kerema muze we muze mu bikamere gripe irakize yesi yo yakizaga umuntu yaramubwiraga ngo genda ntugira umuntu ubibwira hanyuma zambaraga na bya bitangaza ubwabyo bikivugira cyangwa se nababantu guceceka bikabananira ariko uyu munsi we niba ukora akantu gato ugahita uhamagaza kamera mu bikamera naka nikagucike naka nikagucike abantu mu tsege bosha bakagwa hasi ehe bakazana ro ehe birufuzi ehe mfromukano ati mu bikamera mu nkora ibitangaza ego mu bikamuka udesha numuyiri minati kuko urumva ibyakoze urumva uzacunge ibijya kuri televizio nabwo ari ubutumwa bwiza we ashyiraho ibyakuruye abantu ibyo yakoze ama action yabaye kazuba ko abayiyamamaza deja nicyo kinabakora none se Kristo harabwa wamamara ninde erega kuba wakiza indwara ubundi Yesu yungukira he gukiza indwara Kristo yungukira kuba wahanura ibintu bigasora ubundi Yesu yungukira he ni iki yunguka Yesu umva hano yungukira nuko bari abantu batatu baje kuri Kristo so rero aho niho hantu ho nyine Yesu yungukira rero byo kuvuga ngo wemeshe ngo eh ngo muzaze none ugasanga umuntu ari marakamera ibyabaye Yesu iyo yakoraga imirimo n'ibitangaza yabwiraga abantu ati ndagukijije genda cyangwa se wiyereke umutambyi cyangwa se ugende ariko ntugire umuntu ubibwira umuntu akagenda simbuka ati yankijije nibyo yego ariko se kuki wowe akabaye kose ushaka kukamerika kamera igafata abanyamakuru batere abanyamakuru bateremo kagira nabo wishyura ukagira nabo ugira gute eh bese urashaka kwemeza abantu ya pibri pasteur urakoze cyane mbabarira mwihangane namwe mwese mudukurikiye ari kuvuga ibintu nkeka ko na uhura nabyo ngaho matoro n'amadini kandi cyane ngo ya gikristo naho kuko n'amadini ya ndeta ya gikristo ariko afite mundi buryo akoramo mazina eh oya na ndacyo ndabikubwira nyuma y'ikiganiro no navyo byibagirwa eh merci beaucoup rakoze cyane turi mu bintu bikomeye mugenda mwibaza eliminate kuri abayifata ati kwa niko eliminate barayishusho bona abantu bashaka kuvuga na satani kugira ngo ni muri una wabo kuntu wari kuntu satani abantu bamuvuga asanga bashaka mbese kumuvuga cyane mbese no kumwamamaza kuki se urabisanisha gute eliminate ihagaze gute ku ruhando rw'isi ihagaze gute abantu niba hari abantu bagaragara ko bashaka kugira ngo bimenyekanishe mu buhanga bwabo mu bikorwa bakora biri hayi babiyemeze ubwo dufate muri urwo rwego mvuga kinyarwanda kugeza aba abizira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo bitware bate baribona bate bitware bate bimeze gute yongera Yesu uyishusho muri aka kanzwe cyaranyaga bo hanyuma reka nzemere kubizera Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo Yesu yavuze ijambo rimwe aravuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura nabwo yigeze avuga ngo muze mujye kwa apotre hanyuma apotre abaterure abashyire mu gitebo narangiza abanzamukanira abanzanira muze munsange ndabaruhura hanyuma abizera Kristo byukuri bakwiye kubaka kuri Kristo kurusha kubaka kundi muntu wari we wese swate nuko ngo yakubise umuntu hasi ndemera kw'imbaraga y'Imana kuko si rimwe si kabiri nigeze mbwiriza kenshi hanyuma imbaraga y'Imana ikaboneka mu iteraniro abantu barimo abadayimoni bakabatigisa bakikubita hasi ibyo twanagiye tubibona so ntabwo mvuga ko umwuka wera ashobora gukubita abantu hasi oya ahubwo imbaraga y'Imana nagiye mbona zamanutse mu iteraniro abantu ndimo mbwiriza nta nabakozeho nkaje kubona ngabona imbaraga y'Imana irajifasha abantu barimo abadayimoni barangiza bakagwasa abantu bakabafata bakabasengera imyuka mibi kabavamo ariko ntabwo icyari kimenyetso simusiga kigaragaza ko nageze kuri Kristo so nta nubwo umuntu akwiye kunyizereramo umuntu akwiye kwizera Kristo kurusha uko yakwizera mu wundi muntu wari we wese hanyuma hari undi muntu ubaho mu buzima bwe iki kintu apotera atari yakemeza
iyi si Imana yakemeje kuko apotre yarangije kumwubakamo ikintu kiremereye cyane cyuko ari we muhuza hagati ye n'Imana siko kuri umuhuza wacu hagati y'Imana ni Kristo kuko Bibiliya ni kubivuga mu gitabo cy'Abaheburayo aravuga ngo ni we muhuza uduhuza hagati y'isezerano rishya n'iryake ni uduhuza n'Imana so rero ari ukuntu umuntu abaho ugasanga yarangije kwizera ko apotre ni uzamuza n'Imana Bishop ni uzamuza n'Imana pasteri runaka ibi binatari yabyemeza rimwe nari mu gasanga umuntu yaje mu rusengero kubera ko pasteri runaka atasenze adahari agahita acika intege undi muntu wari wo wese yaza kumubwiriza yaza kugira akumva ibyo bintu nkibimureba nta bishinzwe ntashaka kubimenya bitewe nuko pasteri we ni wamwibatse mikintu cyuko ibyo avuza ari byo byumvikana ku mana rero umuntu wese wizera Kristo byukuri akwiye kudepanda kuri Kristo kurusha kudepanda ku muntu kuko ntabwo Yesu yigeze avuga ko umuntu ari wuzamukujyanira icyo ni kimwe kuvuga ku ishusho y'abizera kugira ngo abizera bose inama nabaha niyo kubaka kuri Kristo kurusha kubaka kuwundi muntu wari wese so washaka pasteri washaka bishop kugira ngo mufatanye gusenga ariko ntabwo ari kugira ngo agushyikiriza ntabwo ari we Imana yumvira gusa kuruje biravuga ngo umwenda wari ukingirije ahera watabutsemo kabiri kugira ngo umuntu wese yigerereye nabwo atabukiyemo bamwe abandi ngo basige hanze so rero we wikwiheza hanze kandi umwenda waratabutsemo kabiri kugira ngo twese twigerereye iyo ni inama ya mbere hanyuma kuri aba bantu siritu abantu barangije bari batabizi yuko baba mu muryango wa Illuminati buriya umutima w'umuntu ni wo mucamanza wa mbere w'ukuri umutima wawe niba ugushinja ko wemezaga abantu wakoraga ibintu byose kugira ngo abantu bentimide abantu bemeza abantu babone kuzi guhanura neza abantu babone kuzi kubwiriza cyane abantu babone kuzi kuririmba neza abantu babone kuzi kugira gucya abantu babone kuzi icyo gihe harimo ikibazo menya ngo wakoreraga muri uyu mwuka wa Illuminati kora kugira ngo Kristo anezerwe kora ngo kugira ngo hagira abantu bake baza kuri Kristo ibyo bintu ku ruhande zimande zombi ni tubishobora n'ukuri tuzaba turi abagenzi bajya mu ijuru sino nabwira ijuru tukuvuga turize oya rimwe na rimwe Yesu yigeze avuga amagambo akomeye Matayo 25 uhera ngo ku murongo waho 34 kugera kuri 40 yaravuze ngo icyo gihe nari nshonje yavuga ibintu nari nshonje nari nambaye ubusa n'ibindi n'ibindi aravuga uburyo ki azabwira abantu bazavuga ngo twanduraga mu izina ryanjye arangiza ababwira ngo mumve imbere sinigeze mbamenya mwabivume biratangaje kuba waruzi ngo wakoreraga Imana waruzi ngo waririmbiraga Imana waruzi ngo wabwirizaga neza waruzi ngo wahanuraga waruzi ngo wakoraga ibintu ibi n'ibi ariko Imana ikakubwira ngo umve imbere wakivume kubera ko ibyo wakoze ntabwo kwari kugira ngo icyubahiro cy'Imana kizamurwe wabikoze kugira ngo wemeze abantu kubishoboye kugira mana no bari kwemeza bagarukana amatungo ubwo rero menya urakoze cyane Pastor Musafiri tugeze ku musozo w'ikiganiro rwose tumwe ibintu byose watubwiye by'ababagabo bandi n'abandi ntabuka amazina wabivanye muri biriya hehe wabibyize hehe wabivanye mu cyo gitabo okay murakoze ari bitabo byinshi bishyigikira bibiliya ari ikivuga ku ngomoko ya ku mateka ya Nimurodi cyanditswe n'umugabo w'umushakashatsi bamwita Livingstone ari wo bita Arifida ari umugabo nanone umwarabu bitaga bitaga Artabari hanyuma bose bagiye bakora ubushakashatsi kuri ibyo bintu na bibiri muri Google wahita ubibona ni Murode yes ni Murode wahita ubibona wanditse muri Google wahita ubona ni Murode baguha amateka y'ibintu byinshi wahita ubona ni Murode yari muntu ki wabona ibintu byinshi cyane ntandukanye aho iyo bavuga kuri ni Murode bahita bakoreka n'inkomoko y'ikitwa Freemasons bagakwereka ko ari we tsinda ari we fondateri w'ibi bintu Illuminati uno bayoboye ngo nabantu bakaze cyane ano kabatinya nibyo Illuminati se iyoboye iti nyine rega Illuminati ni ibitekerezo by'abantu kubera ko nyine ari byo navuze buriya ni wowe ufite uburenganzira bwo kuba muri Illuminati cyangwa kuyivamo
bitewe nuko igihe cyose uzayoborwa n'ibitekerezo byawe bishaka kwemeza abantu no kwintimida abantu cyo kuzabura umirimo ariko ibitekerezo byawe nibishingira kuri Kristo uzaba nyine uruwa Kristo utari umwiriminati nabwira iminati yoboye isi no iyoboye isi yayobora iyoboye wowe ariko ntabwo iyoboye isi itsinda ry'abiyemeza yego iyoboye Mwaze, urakoze. Yego. Sote to gushimiye cyane. Pastor wakoze cyane. Nankomeje naho abantu babibona kugira ngo bumve ko bihurira bibiliya n'ubushakashatsi kujya muri Google gatanga ni gakanda ni Murodi Freemasons ubwo hito bibona. Bazakande kuri Google byose bazahita babibona. Niriwe mbarangira ibitabo wenda kugira ngo bitabarushya ukande uzandiki ni Murodi cyangwa uzandika amateka ni Murodi. Yego. Yese wabibona rwose. Ubonye histoire ya ni Murodi byose agenda babiguhereza. Turagushimiye cyane ku kiganiro cyiza gitweretse aba Illuminati baribo n'abatari aba Illuminati umwuka wa Illuminati nuko babimeze n'abantu bose bubona mu nsengero bashaka gukora ibitangaza n'ibiki byose mu mwuka wa Illuminati. Turagushimiye ko bura abantu badukurikiye bumvise byinshi bashaka kuba batari basobanukiwe nange numvise abo bantu bitwa ni Murode barongoye bangira n'ibiki byose hazamo ngo n'ibyinshi nange menye. Ndagushimiye cyane ku kiganiro cyiza uduhaye Pastor Musafiri. Murakoze cyane Imana ibaho umugisha kandi gutumira uzagaruka nzagaruka zagaruka ni iki hano mu Kwizera Yesu TV nshimishiwe nuko mutanga ubwisanzure bwo kuvuga kuko ntabwo ari buri hamwe batanga ubwisanzure ari nawe ugera bakakuyobora mu byo uvuga ariko nshimishiwe nuko mutanga ubwisanzure mu kuvuga Imana ibaho umugisha. Arakoze Pastor Musafiri. Tubibutse ko Kwizera Yesu TV icyicaro cyayo kiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika niho icyicaro cyayo kiri nkuko mba mubona abandi bafite ibitangazamakuru hano i Kigali bicuri hano ibiro bya Kwizera Yesu TV biri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kwizera Yesu TV naho ngaho icyicaro cyacu kiri icyicaro cya Kwizera Yesu TV niho anizere ko nawe wabimenye. Yego ndabimenye. Yego. Urakoze cyane. Tubashimire mwese mwakomeje kubana natwe rwose tuba twabazaniye abantu babizi babifite afite ibintu byinshi ndamuzi Pastor Musafiri bamwumvise. Tuzagorana none ugiye gatutu nabwirize uzavuge ku mbaraga akugaruka kwa Kristo. Abarekeza utegure ugaruka kwa eschatologie. Retour de Jésus-Christ ugaruka kwa Kristo. Uzabivugaho. Urakoze cyane wageze neza udusuhurize abo mu rugo kandi twakwishimiye cyane. Amen. Shuti bakunzi tubahaye urubuga rwo gutanga komateri pastor mwandike bijye mwandika ubaza se koko ibi hehe na gutya mumubaze Pastor Musafiri muri komateri ahita asubiza cyangwa tukazamugarura ku bibazo byinshi mwamubaza. Twagushimiye kandi namwe dukomeje kubashimira mu Kwizera Yesu TV mukabaze mugira ibihe byiza cyane mwumvise byinshi kuri Illuminati mwumvise byinshi umwuka ugaragara aho ngaho usengera aho ngaho ugenda aho ubarizwa aho uri usenga udasenga ariko mwumvise abari umwuka wa Illuminati uko abagaragara muri karitiye nabo mugenda naho ngaho mu modoka n'ahandi henshi mu miryango abafite umwuka wa Illuminati genewe natangaye ibihe byiza kuri mwese. Bye bye. Turagushimiye namwe dukomeje kubashimira subscribe turakeneye like ndetse no gusharinga iki kiganiro ibihe byiza kuri mwese. Amen. Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera baroni bya akatwuzuzana si